afite ubwoba nari mukenga mfite rwango asize ikinyuma nkaba mwifuza kukimenya unona hamumbi ntibereke kuko ndakibutana igisubizo kirayo
abimaze n'igihe ariko nkabizamo nkurikira nkabona ko mu bwa kubanya neza ko ibintu by'abana batoya abantu bakuru babyo nkirebera gusa abana ko bakina nkaryoherwa kuri televiziyo sinakubwira ngo naraje nabera kuri televiziyo ejo bundi agira ati arabambaga ati iwacu muzika ushobora kuririmba ngo yewe byagenze bitoroheye ku bwanjye nibwira ko baruti ntibahari nta masamba sinzi aho bagiye mbese abo nzi bose mbemeza ko batafite igihugu kugira ngo bamwe bahagarare muri ibyo by'abantu bato ubu rero nemeye kuza gutanga ibyo sigaranye nabibabwiye ibyo nzabaha muzakira ibyo kandi muzashime nanjye nzabahitiramo ibyo nubwo byabashimisha murakoze MTN Iwacu Muzika Festival gakondo ni ibyishimo kuri njyewe wongera unambaza aho nakuye ubushobozi bwo kuba natsinda muri iriya festival nitabiriye yitwa Rogesu ibera mu gihugu cy'u Buholandi ni iserukiramuco ryitabirwa n'abahanzi 200 baturuka ku isi batandukanye kuba narageze amahirwe yo kuryitabira ndetse nkabasha no kuza muri batanu ba mbere ndetse muri batanu ba mbere nkaza ndi uwa mbere icyo nasobanura cya mbere ni uko umuco wacu aho ugeze uraganza ndirimba indirimbo gakondo ngira ngo barabizi nkoresheje inanga yacu ya kinyarwanda gakondo nagezeyo irakundwa cyane muri festival ndetse n'indirimbo zanjye barazikunda ikindi kiyongereyeho navuga ngo ni experience kuko si ubwa mbere nitabira amafestivale natangiye kujya amafestivale kuva ku myaka 9 igihugu cya mbere nagiyemo ni igihugu cyitwa Bulgaria ubwo kuva icyo gihe kugeza n'ubu ndacyitabira amaserukiramuco atandukanye hirya no hino ku isi nishimiye rero kuboneka muri MTN Iwacu Muzika Festival gakondo kandi numva ko nasusurukije abo mu Buholandi ntazabura gususurutsa abanyarwanda birushijeho kuko n'ibyo wacu murakoze ku buryo umuntu wese adashobora gukoresha ibihangano by'umuntu uko ashaka kose ngo ube barabikoreye barabihimbye byarakubwiye nunda ngo hanyuma abana b'umuntu ugira cyangwa babifate ndetse n'abicuruza ibyo rero ntibibaho ntibibaho rwose ariko ubwo icyo gihe byigeze gutera amahane ndetse ndanaburanira rwose tugira n'inama hariya muri iyo migo nini cyane kuko ibintu byanjye badatora ariko ndabona kiritiri mbese mu buryo bwa kiritiri hano batari bakora iyo sosiyete ubundi umuntu arakora igihangano akagitanga akacyandikisha ku izina rye noneho byagenda bikajya ahantu muri iyo sosiyete ababikoresheje bakajya batanga akakontribusiyo gatoya nibura kuko umuntu ntabwo aba yarabikuye yarabitoraguye umuhanda hanyuma rero ubwo byanjye byabindiriye ariko ndabona bisabya naho byagabanutse ariko ushobora kujya muri Caritas buriya cyangwa mu kirezi bakabiguhada bakaguha kasete cyangwa bakaguha sage uko aba yarayifashe akagenda akabikoresha mbese ndetse akagira agahabwa amashusho yawe akongera akayashushanya bakayafotora bakabishyiraho bakabyicururiza ibyo rero ntabwo twari twagira muri iki gihugu ikibibuza kiturwanaho ntabwo ibyo ngibyo ari normal hari n'ubigeze kuyigurisha mu muhanda rwose hariya ayo modoka umwana araza n'amakasete yanjye aranyereka ngo ngushe noneho ngira nenda mureba aravuga ngo yewe uru rubuto ngo ntakarere ubwatsi ibyo duhugurwa na twese mwese mukadufasha nawe ubu rero nanabona na YouTube yaraje uzishyiraho nawe ukongera kandi ukariha kugira ngo zijyeho ariko nibura iyo zigiye zigurishwa biterwa n'aho zigurisha ntihabura ifaranga rimwe cyangwa abiri cyangwa gatatu kugarukira si kimwe rero no gukorera rubanda ngo uvuge ni hanze ntabwo rwose ibyo ni byo rero ntabwo byari byiza ntabwo byemewe si bo bari bajya mu mangazini y'umuntu wiranguye ibintu
ukagenda ukafata imbere ukagenda teho koko okay ninge niyo batata cyane okay d'accord no kutubana tukajya barwamenya ko umuntu aba yakoze umurimo kandi uretse no kuwukora ibyo bya munsi byo ukabitangira abona amafaranga hariho si byo amafaranga iteka gusa ikintu cyakavuye umutwe no mu mutima no mu nda kuko umuntu agapfa gutwara gupfa waragiretseho no kukibihira ukajya mu masudiyo ukahatanga amafaranga atagira ingano ugakora ingendo cyabera ko ingendo umuntu aba yarakoze cyakajya ngo ukaba bisaye heza arebye bisaye maze umuntu akoze shenza akaza akabitwara akabitwara inzoga cyangwa umuvuga ntabwo byemewe rwose igitaramo cyo si ikintu nanjye ubwo nicyo nabwira abandi igitaramo cyo si ikintu ubwo niba bashaka gukurikiza urwo rugero ubwo niyo nta kundi njyewe narabihisemo njyewe namaze kubihitamo meze neza igisigaye ni mwebwe kubishyigikira bigatuma biva mu byo bihembo nyine ariko benshi bisanzwe ruti wenda ikibazo si igihe babajije ariko nimba bakubajije nuko babajije urubyiruko muri rusange njye mbona imbogamizi ya mbere mu by'ukuri mwebwe abanyamakuru ni mwebwe ba mbere ahubwo bwo gutuma rwa rubyiruko rw'abana batoya rubakundisha impamvu natwe njye na Ruti n'abandi twakoze dukunda izi ndirimbo z'aba babyeyi iyo baza kuzihimba bakazigumana mu kabati kabo ntabwo twari kuzimenya bazijyanye ku maradiyo kuri radiyo rwanda ariyo yari rukumbi nabo bakira neza bakajya bazikina cyane mu gihe muri iki gihe indirimbo za gakondo bazikina mu kanya gato kitwa igitaramo rero umwana nakura areba za shoki areba za zindi nyine zitari umuco ntabwo azakurana ya kwa gukunda gakondo mwebwe abanyamakuru aba DJ mubatubwirire izo ndirimbo zihari ese kubera iki mutegereza gukina indirimbo ya muyango mu gihe cy'igitaramo gusa ariko muramutse muzikinnye no hagati hari n'umu DJ nigize nsabanise wa ucuranze indirimbo ya gakondo icyo gihe hari nka saa tatu ariko ngo nawe cyusura kabya urusenga indirimbo rwa gakondo irazamo saa tatu ureka ngo saa kumi n'imwe nibura abantu batangiye kuza urikumva bashyiramo indirimbo za gakondo mu gihe abantu batangiye kuruha kandi turi mu rwanda rwacu mu gihe ujya muri congo ukumva za rumba ukajya i Buganda ukumva ya gakondo y'iwabo nizo bakina gusa ariko mwebwe aba DJ abanyamakuru abaturebera abatugereza ku bantu mwebwe mu ntumwa za rubanda mwebwe mu baha ni mwebwe mu bukwiriye ahubwo gutuma rwa rubyiruko rukunda wa muco gakondo kuko mwazibasangishije murakoze Bravo. Nitwa Ruti Joel. Nkaba ndi intore. Nkaba nshimishijwe cyane no kuzatarama hagati y'abambajije bakuru kuri jye mfatiraho urugero. Ni ishema ni bwo bwa mbere nagaragara kuri afishi ndi kumwe nabo. Nifuza kuzagera mu myaka bagezemo nkibasha kuririmba nanjye no kubasha guhamiriza byose murakoze cyane